Kuri uyu wa gatandatu tariki ya 27 z'ukwa 9 2025, byari bicika i Norvège kuri stade ya Karama, aho ikipe ya Gamiko yakiriye ikipe ya Trinity Rutongo Mines. Izi kipe zikaba zari ziri mu marushanwa ya 1/4 cy'amarushanwa y'ibigo bikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu Rwanda. Ni umukino watangiye impande zose ubona ko zishobora kuza gutsinda, ariko uko byagiye byisumbura niko ikipe ya Rutongo yakomeje gusumbya ikipe ya Gamiko, iza kuyitsinda igitego cya mbere, abafana barashyuha, ndetse yongeramo n'ikindi gitego, noneho ibintu bisa nkaho bihinduye isura, ariko uko umukino wagiye wiyongera mu gice wagiye ujya imbere mu gice cya kabiri, niko abakinnyi ku mpande zombi ishyaka naryo ryagendaga rizamuka, ku buryo haje kubaho penaliti ya Gamiko, ibasha gutsinda igitego, ibi biba bibaye 2-1, ariko ntabwo byabashije korohera ikipe ya Gamiko, kuko ikipe ya Rutongo yaje kongeramo ikindi gitego, biba bibaye 3-1. Ni imikino yari ishimishije, ikibuga cyari gishyushye, abafana bishimye, ariko by'umwihariko abafana ba Trinity Rutongo wabonaga ko biteguye intsinzi kuva umukino utangiye kugeza urangiye. Impande zose rero zitabiriye umukino zemeje ko iyi mikino ari ingirakamaro, kuko ari umwanya wo guhura bakava mu birombe bakajya mu kibuga bagakina bagasabana, ndetse ibi kandi bikaba ari bimwe mu bigize iterambere n'imibereho myiza y'abakora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Twamenyana n'abakozi n'amafaranga muri rusange, tukaba twabasha no gufatanya n'ubumwe mu mikoranire, tukabasha gukorana byoroshye cyane. Murakoze cyane. Ni intambwe ya mbere yo kugira ngo twiqualifiye mu kindi cyiciro gikurikiyeho. Tugiye gutegura match yo kwishyura mu rugo iwacu, kandi nayo twizeye ko tuzatsinda hamwe n'Imana. Muri mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro, bisobanura iki ko imikino itegurwa mugakina nk'abantu bacukura mu birombe, ariko mugahora mugakina? Turashimira ubuyobozi bwagize iki gitekerezo cyo gutegura rino rushanwa rihuza amakampani y'amabuye. Ni ibintu twishimira cyane twe nk'abakozi bakora mu mabuye y'agaciro. Turabishimira abayobozi baba barabiteguye. Murakoze cyane. Iyi ntsinzi twari tumaze igihe tuyitegura, kuko ambition yacu ni uko dushaka kino gikombe kurusha ibindi byose. Mu myitozo tumaze iminsi dukora, tuba tuzi ko tuje ku kibuga kimwe, ikibuga cyari mu bintu twateguye cyane ko byashoboraga kutugora. Mu byifuzo byacu rero, uburyo twateguragamo match, twateguye dutegura ikibuga kibi. Babonye ko bagerageje gukinisha abasore barebare cyane, imipira yacaga hejuru niyo yagiye atubyarira umusaruro. Mu kwitegura rero twumvaga ko dushaka n'amanota yo hanze, kugira ngo nibaza iwacu bazaze twarirezereze kandi dufite amanota ahagije. Ko uno mukino ikintu dufasha, turasabana. Iyo tuvuye hano mu mikino, bituma tumenya ngo hano bakora gute, tukavugana amateka y'amabuye, bigatuma usoma ukamenya ngo ese Gamiko bakora iki, bakora gute, amabuye yaho yitwa gute, twamenya n'ubwo bwoko bw'amabuye. Ntabwo mucitse intege, bisobanura iki uyu munsi uyu mukino wabonye mukino? Kuvuga ngo akenshi mu mukino habamo kugira intege nke ku myanya runaka, cyangwa se ugatinda kwinjira mu mukino, ariko ibibaye bitubereye isomo. Twavuye tumenya icyo tugiye gukosora, tugiye gushyiramo imbaraga, twongerere imbaraga abakinnyi, dukore ibishoboka byose. Iyo utsinzwe, ntabwo mu mukino twakinnye mu by'ukuri nubwo dutsinzwe hariho uwo kwishyura ibyabereye aha ngaha, twagera iwabo twe tukanabirenza. Ntabwo ducitse intege, tugiye kongera ibishoboka byose, ariko iwabo natwe tuzahakura intsinzi, turabyizeye. Murakoze cyane. Murakoze. Bakina, ariko muri n'abacukuzi b'amabuye y'agaciro, bisobanura iki kuba harateguwe imikino nk'iyi mukaba muri no kwigaragaza muri football? Ni ukuvuga ngo kuba harateguwe irushanwa mu rwego rwa mining ni uburyo bwo kugira ngo tumenyane. Ntabwo ari imikino gusa, tuzasurana turebe n'imikoranire hagati y'ibigo byombi, ibyo twabigiraho tubyige, nabo ibyo batwigiraho babyige. Ubu ntabwo birangiriye aha ngaha mu mupira, ahubwo tugiye gusurana no mu kazi, tumenye tekinoloji yaba aho igeze, niba hari ukuntu imeze neza tuyigireho, nabo nibaza iwacu ibyo babona turi imbere yabo nabo babyige. By'ukuri turishimye, twishimiye ko dutahanye intsinzi, ariko ntabwo byadutunguye kuko ikipe yacu iteka duhora dufite imbaraga. Ntabwo bwari ubwa mbere dutsinze, dutahanye intsinzi. Ikipe yacu duhora dufite imbaraga. Ibanga nta rindi, dushyiramo imbaraga, hanyuma tugakora imyitozo cyane, ubundi intsinzi bajya bahorana imbaraga. Nta kindi rero, ni ugukomeza kubapushinga kugira ngo imyitozo ibe myinshi. Turababona mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro, ariko muranakina football. Bisobanuye iki, mubihuza mute? Okay, bisobanuye ko umucukuzi, nubwo ari umucukuzi ahora hariya hasi, ariko hari n'igihe isaha igera akajya no mu kibuga agakina umupira. Ni ukuvuga ngo dutanga umusaruro, tujya muri tunnel tugacukura amabuye y'agaciro tukayabona, ndetse no mu kibuga naho tukagaragaza ko dushoboye. Ikikwereka ko rero abacukuzi ntabwo ari ba bandi baheranwa n'ikirombe gusa, ahubwo hari n'isaha igera bakajya mu kibuga, nabwo bakajya gukina umupira. Murakoze cyane.